Hari umunsi umwe narose neza, indeshyo niyi uko umeze none uko wiriwe ariko. Uretse banza umbwire, wandose se, wandose ibiki? Mwenye uwanja Ndi wake kurota kaingia rero sasa. n'ibi ngibi byari Reka birimo byo nkubaze, oya kumpobera. Oya. Wari kubanza ukambwira ibyo umbwira ukareka. Ngende nirata amafaranga y'uyu mwaka. Ntabwo ari ukwirata, ariko ugomba no kuba umusirimu. Buretse ariko ibyo bintu by'ubugoryi bikura aho ngaho. Nari ndi kwibyinira utaza kugira ngo Mama yangu. ndikuguhobera, ntabwo ndi kwibyina nani. Ubundi se ninde? Sawa, gumana ibyawe. Nuhoshe Game igenda. over. Urukundo ngufitiye do waraye n'3000 byuzuye kontineri by'urukundo ngiye guhaha. Icyakwereka ngiye ukuntu ngukunda. Yesu we! Ntacyo ubwo udashaka kunyumva, kambanza mpamagare. Bro, papa. Ibya papa byihorere, fata genda, sibyo? Wowe genda, ubona uzunguza udutafari ugenda. Kuyereka na nomero ya papa mbanze nyisibe. Twajyana ntari wisubire mu nzu, agenda genda. Mwanya ubu barakubwiraga nabi ugahitwa. Cece ku cyumweru cyose. No Akaruha. kwitwa njye imbere yanjye ndi kubona uri ibirutsi. Ubwo ubonye ndi ibirutsi n'amafaranga Ugeze mfite? aha ndumva nenda kuruka amafaranga. Uzi ko nyerera nkagwa mu mafaranga, naryama nkaryama mu mafaranga, nabisura ngasubira. Batakugaragara hose, batakugaragara. Ese ni ngombwa? Ah. Oya, izo mari se wazijyana Buruseli utabanje kuzinyuna Tokiyo babanze bazisake? Ariko umwana wajya ureka gukina na miliyari, ni amamiliyoni ari mu bintu by'abantu, ujya ushaka kubyica ubusa. Ni ukuvuga ngo Man City yari yambwiye ati: "Wowe turi gushaka kubakisha igipangu aho mu Rwanda, genda ugure amakamyo 20 y'umucanga urundeho." Ese musore, igihe waherewe uri kumva uri kumena amatwi, niwe wahiritse amatorero muri iki gihugu? Igihe wahereye ibikira. Ariko se iyo ubona mu kazi. Nta kintu uba urimo ubonamo ko ndimo nganira n'umukiriya? Uretse ndaje, hari utuntu tunzanye kuri wowe. Yego. Reka kumva. Oya, Liverpool nayo yari iri gushaka kuba yampa akazi ariko nakanze. Sawa rero, mbanje hari umuntu w'ingenzi tugiye kuganira, reka tubanze tunyuzemo mwabiri. Njye buriya muvandimwe rero umukobwa nicyo kintu ngewe njya nibaza mu bantu b'isi. Kubona umuntu yiyoherereje imari ngo batangiye kuzifata ngo bari gusaka, ni imari zanjye mba nagize, ndi kuvuga ngo amamiliyari yanjye agere mu Rwanda ameze neza. Ni imodoka z'umucanga nari natumije California. Ni Mama umucanga wa qualité ya mbere yo mu butayu bwa Sahara, niwo turi gushaka kubakisha sitade ya Barcelona mu Rwanda. Urumva rero ko ndi mu bantu Mwenye b'abasirimu. uwanja Ahubwo wake kaingia sasa. Aha, nyuze ahangaha ndavuga nti ubwo nkubonye kandi mbona uri umukobwa mwiza umuntu yagisha inama bitewe na mission inanzanya aha. Ariko ibyo ni ibibanziriza umushinga tugiye kwiga. Urumva ko mfite imishinga myinshi. Nuko bimeze te rero? Ni sawa. Shani we, Imana yari yarandangiye. Ni ngo se? Kuko no mu nzozi ndota niroteraga we gusa, nsigaye nkurota ukabikanga. Nyuma rero bitewe n'imishinga wumvishe nza kumvugira kuri telefone, ariko tutarajya mu by'imishinga, hari umushinga nyirizina ngomba mbonye ndabona uri umukobwa mwiza, ndavuga ati uyu mukobwa muntu hari igihe njya muri ba Masike turi kuganira ku bintu Mama. by'imishinga, ba Bill Gates bakambaza ati: "Se uzajya utuganiramo abantu dukuze Game over. abantu dukuze nta mugore watuzi?" Kunyangiriza Uwanja igihe wake ukambwira kaingia sasa. ukugenza. Yego rata, ariko rero uri umuntu w'umukobwa cyane. Icy'ingenza ni umushinga ukomeye cyane, ni umushinga w'urukundo. Ndi kugira ngo umushinga w'urukundo. Uzi ko nariye nkurose uruhu rwenda rugatetema neza rwose rugashiraho. Mama Ese uri yangu. kureba nk'uwarayo ndota? Ye baba we, mbivuga ntabwo wabyumva, kubera ko ubu ngubu nakurose nkurota mu mishinga yanjye yose. Game over. Ndeba ukuntu waberanye n'imishinga yanjye bimwe Mwenye byasa. uwanja wake kaingia Icyakwereka sasa. nanjye naraye nkurota, nakubonye nijoro. Nawe wandose urota ukuntu ugiye gushyira mu mishinga yanjye. Umushinga w'urukundo, ndakubonye rero numva amatama yuzuye amacanwe, ndavuga ati uyu mukobwa na mperuka kubona nta musore umuvugisha muri izi karitsiye, ndavuga ati reka niyorere iki ngiki aba aricyo mba niterete. Ariko n'ubundi kwari kugira ngo mbe nduhuka mu mutwe, ndi fresh, ahubwo urumva urukundo ruraza. Ntibishoboka habe na gato. Ibiki Ibyo bidashoboka? ni byo byaba biri kukugenza, cyangwa wari ufite izindi gahunda wari ugiyemo? Wari ufite izindi gahunda ugiyemo, nguhindire utambuke. Ese umbwiye ko umushinga wanjye w'urukundo ntacyo uwuvuzeho? Ntibishoboka habe na gato. Ariko abantu baraseka. Ariko se ubu muganira na ba Bill Gates? Buriya Beyonce ejo muri tuba dufitanye umushinga, arambwira ati Uganira n'abandi, ibyo ntibindeba habe na gato. Ese ubona amafaranga mfite nyine. Reka nkubaze, usibye ubu impuhwe nakugiriye, ko ejo bundi Rihana yari ari kumbwira ati ngende ndanga umugabo wanjye nze tugire uti. Imana ye yarambwiye ati uyu niwe musore tuzahura, none twahuye. Oh my God. Niyo mpamvu nanjye rero naje nizanye, kuko Imana yamaze kukunyereka kare, imaze kuvuga ati rero genda utatu uriya mukobwa mukundane, umushyire mu mushinga w'urukundo, ugezemo tayari. Nanjye rero ndi kumva urukundo rugiye rwagenda neza. Tube twadiringa ku bintu by'urukundo, ndamubwira ati reka reka reka, ntabwo nagutora bitewe n'abantu nifuza mu buzima bwanjye, ariko ndavuze nkugirire impuhwe, nzi nkujyane muri iyo mishinga, ujye umfasha kuyimanaginga, uri muri irazi nanjye nishakire undi. Genda, inzira ziraharuye, inzira ziraharuye. Uzitekereza ko iyo mishinga hari ikintu imbwiye? Ntacyo habe na gato. Akuwanjije wamangati wabuvunderiwe, uri kubona urundi urukundo wampa ari ikintu mu mamiliyoni mfite po asiki, ubundi nta n'ikintu byamarira keza, ariko uri keza. Nishake mbe ndi mubibye, ntibindeba, amangati isaba meza. Njye umva rero nkubwire, ariko rero twabiganiraho tukabyuzuza. Ntacyo kuganira nawe mfite. Ubwo se ushatse kuvuga iki, ko utanyemera? Sinakwemera habe na gato, sinanabirota njya kubisaba. Barcelona iri kumpa akazi ko kubiyubakira. Nishake iguhe n'akazi ko kuyikinira. Na Paris Saint-Germain igiye kumpa akazi, nyamara uzanyifuza. Ibasha ko bazakuriza indege bakujyana aho bashaka. Uzashaka inomero yanjye uyishakishe Ntayo kurusha. nzakenera mu buzima bwanjye. No mu nzozi Nigendere. nzabyuka nkarate. Nyamara wabitekerezaho, ntarigendera. Umva nkubwize ukuri, si ibyo no kubirota. Umbwize ukuri, urankunze? Uretse tega amatwi. Yego, Mama yego. yangu. Kurugutura Game neza. over. Si ibyo no kubitekereza. No kubitekereza. Sinanabirota, uza kwiruka ujagajaga Kunyanga. umutima wanjye. Reka reka reka, ntibishoboka. Nanjye nari mbizi ko utabirota. Uwanja Unyanga wake ugiye. kaingia sasa. Yewe, nyamara nakugurira VIP. Ni wowe rero, buriya sinzi ukuntu nabivuga muri njyewe, ariko ndi kumva ibineza neza binyuzuye. Unarebye mu mutima wanjye nk'indani, wasanga byamaze kugwamo fresh. Cyangwa nasanga hari nk'akantu. Hoya, nta by'akantu, wowe nta by'akantu. Urumva kuko njyewe namaze gukunda, ahubwo sinzi ukuntu nabikubwiramo, ariko urukundo ngufitiye do waraye n'3000 byuzuye kontineri by'urukundo ngiye guhaha. Icyakwereka ngiye ukuntu ngukunda. Yesu we! Ntacyo ubwo udashaka kunyumva, akambanza mpamagare Bro, papa. ibya papa byihorere, fata genda, sibyo? Chéri, umeze ute? Amakuru se? Nta nari ngukumbuye pe. Buretse gato, umukubye. Chéri, ndaje nkuvugishe. Oya, nta uraba ukimuvugisha. Ubu maze kubona umugaga ngo uri kwirirwa ujya kuvugisha inshakarafu nk'izo. Reka nkwereke rero, ese ubu ngubu chéri wawe hari na 5 agira ku ruhande? 5 se? Niba si wowe wangura ino telefone se, ino telefone ukubona itarengeje na 5? Ni uwo kukugurira iyo ngiyo, ubwo nkuguriye nka iPhone hari ikibazo cyaba kibirimo? Wowe nturayigurira, urayingurira, ntayo nkeneye. Ubwo njye ni ubushake bwanjye bwo kuvuga ngo iPhone narazihaze, ubu ngubu ndi kubara ngo nzagura indi wenda mu ijuru bazakora, kuko izo mu isi zo maze Ubuse reka kuzihaza. nkubaze, usa n'umuntu ukora iPhone? Ahubwo se ndasa nawe? Ahubwo ndasa nawe? Ahubwo se Ariko mbaye ndasa Mana, nawe? Yewe. Reka ngutere inkuru nyuze ku Basi banza mukobwa. unyereke iyo ufite se. Eh? Banza unyereke iyo ufite. Erega phone ntabwo ngiye nzitwaza, abapagasi barazintwaza. Ni ukuvuga ngo barenga neza, ni ngombwa ngo tugendane dushoreranye, bagenda nk'iriya, ndetse ndaba kugendana n'abantu b'abapagasi Mama bagenda Guhera iyo bangiza. nkuru se wari ugiye Ahubwo kumbwira. hari umunsi umwe narose neza, indeshyo niyi uko umeze none uko wiriwe ariko. Buretse banza Game umbwire. over. Wandose se, wandose ibiki? Mwenye uwanja Ndi wake kurota kaingia rero sasa. n'ibi ngibi byari Reka birimo byo nkubaze, oya kumpobera. Oya. Wari kubanza ukambwira ibyo umbwira, ukareka kuza waranawe uri kumpobera se, hari gahunda mfitanye nawe? Uzi ko ushobora kumbwira nabi ukatuma ndwara amangati? Buriya iwacu uzi ko batajyaga bambwira nabi kubera guhitwa. Iyo mama yambwiraga nabi nahitaga mbita icyumweru ntakarwana nabyo amvuza. Nushaka unnyupe, ibyo ni ibikureba, ntabwo bindeba. Nyamara nagutereta. Inde? Wowe. Ngo genda, ngo uzunguza ubutafari ugenda. Oya, reka na nomero ya papa mbanze nyisibe. Wajyana ntari wisubire mu nzu, agenda, genda, ntari ya polisi iri mu nzu. Oya, reka nyisibe. Genda ariko, genda ariko. Ariko wagiye. Waretse ngenda. Mwanya ubu barakubwiraga nabi ugahitwa. Cece ku cyumweru cyose. Sinogitwa njye imbere yanjye ndi kubona uri ibirutsi. Ubwo ubonye ndi ibirutsi n'amafaranga mfite. Ugeze aha ndumva nenda kuruka amafaranga. Uzi ko nyerera nkagwa mu mafaranga, naryama nkaryama mu mafaranga, nabasura Batakugaragara ngasubira. hose. Batakugaragara. Ese ni ngombwa ngende nirata amafaranga yewe nawe? Ntabwo ari ukwirata ariko ugomba no kuba Yewe. umusirimu buretse ariko ibyo bintu by'ubugoryi bikura aho ngaho. Nari ndi kwibyinira utaza kugira ngo Mama yangu. ndikuguhobera. Nta ndi kwibyina nani. Ubundi se ninde Sawa waguhobera? gumana ibyawe. Nuhoshe Game igenda. over. Hello, Mwenye babe. uwanja wake kaingia Ikintu sasa. twari duhe cyari kindogoye kinteye n'umwaku gusa. Na n'ubu nturi ntabwo uri Ariko se bisubiraho. nkawe ubujute. Reka ngende Uba ndi kuri telefone ugahita uza. Uzanyifuza.